Uyu muhungu se utampamagara, yarambwiye ngo azampa 500,000 nshinga akabizinesi, none akaba atampamagara, ubu byagenze gute? Amaze amezi 2 atamvugisha, ubu si ikigaragara ko yayabuze? Mama Fani, rero reka nkubwire pe, mfite ikibazo kandi ikibazo mfite kirandemereye cyenda kunduritsa umutima. Cyerekeranye n'iki rero? Cyerekeranye n'iki rero? Cyerekeranye n'umutima wanjye. Umva ngewe reka nkubwire, nagutumije kugira ngo ikibazo cyanjye umbereze umwanzuro. Kureba gutya mfite umukobwa nkunda, ni umwe kuva navuka, ni we mukobwa gusa nkundanye nawe, ariko yansabye amafaranga 500,000 kugira ngo abashe kuba yakora bizinesi ngo tuzagere igihe cyo gukora ubukwe ibintu biri fayino bimeze fureshi. None mbwira, ayo mafaranga nta n'igiceri cy'ijana mfite, ariko muri sako maze iminsi ndi kubitsayo mvuze ngo bangurize 500,000 na miliyoni bayimbereza. Mbwira ubundi mbigenze ute? Njye kuyamuguriza acuruze twunguke cyangwa se mureke? Mana yanjye, umuntu w'umukene koko, nanjye nkaba ndi umukene, ubu nasanga umukene mugenzi wanjye koko? Wapi, ntabwo bishoboka pe. Icyiza ni uko wajya kuyazana hanyuma ukayaguza, ukayazana agacuruza akunguka. None se mama Fani, Karame karame. impamvu nakwitabaje ni uko uri umuntu mukuru, burya njyewe ntabwo njya niteza imbeba z'abana. Ndamutse nyazanye ndayamukubita, namara kuyamukubita agahita aburira mu myotsi, dore ko abakobwa b'iyi minsi ari ininja. Byagenda ute? Buriya rero hari igihe wagenda ukayazana ukayamuhereza, akaba afite indi mitwe yiwe akina, ugasanga rero ubihombeyemo, usigaye uriha kandi bitari ngombwa. Inama nakugira wowe ni uko wabanza ukabanza ugasesenguruka, ukareba, ukamutekerezaho, hanyuma rero wamara kumutekerezaho, hanyuma nyuma wenda y'umwaka cyangwa imyaka 2 uzaba umaze kumumenya, umaze kumwiga nyine n'umutima wiwe, yego ntuzarebamo imbere ariko uzaba umaze kumumenya, hanyuma ubone kumuhereza ya mafaranga. Numvishije mu rusengero batwigisha ngo ubwiza bw'abasore ni imbaraga n'amafaranga. Nese umuntu niba nta mafaranga koko? Wapi. Ase imyaka 2 niba naramubwiye ngo ngiye gushaka amafaranga, hakaba haciye amezi 2 atari yampamagara, ubwo imyaka 2 ishize si yaba yaranyibagiwe? None se uzaba umuzirikana, ntuzaba ukimuzirikana se cyangwa wowe akikwibuka? Akinyibuka. Abakobwa se b'iki gihe baribuka, ntabwo bibukaga. Umuntu ntajya ahamagara. Buriya rero ngewe ukuntu nabibona ni uko waba uretse kuyazana cyangwa ahubwo reka njye kumuhamagara, nimara kumuhamagara mubwire yuko amafaranga yabonetse, manze numve igitekerezo afite. Okay, muhamagare wumve igitekerezo afite, ubanze ari kuyazane hanyuma umuhamagare ari uko uyafite. None se namuhamagara turi kumwe, ambwiye umutoma se ukazagenda uri kuwashasha ku gasozi uri kuvuga ngo yarambwiye ngo joteme Mariya. Ntabwo namuhamagara turi kumwe, ngiye kumuhamagara njyenyine. Okay, muhamagare wumve numve, wowe ntabwo wabyumvaho. Ariko buriya yagira ngo yangaga kumuhamagara kugira ngo ntumva. Aha, ariko abana b'iki gihe barakaze. Buriya se iyo abimbwira byari kumutwara iki? Ubundi ko yampamagaye angisha inama, buriya byari kumutwara iki? Aha, ntawashobora iby'iki gihe. Aha, ubundi se arabona ari amafaranga yabikuza hanyuma akazamugarukira. Abana b'iki gihe ni ibigoryi, ntiwamenya gahunda zabo. Nari nzi ko angisha inama wenda ari bumbwire n'uburyo bigomba kugenda. Ariko se uyu mukobwa, nubwo mama Fani ari kumbwira ngo mpamagare uyu mukobwa, Uyu mukobwa amuhamagaye ngo amuhereze amafaranga yanjye bigahita birangira, ntazongere no kumvugisha, dore ko abakobwa b'iyi minsi babaye gold digger. Ahasanga ndetse kumuhamagara haciye amezi 2 ndamuhamagara. Ese muhamagaye basi byacura iki? Mureke he cyangwa muhamagare? Mureke he cyangwa muhamagare? Okay, umutima kuva uri kunyemeza kumuhamagara, reka muhamagare. Ntajya ahamagara ntaki. Kumva inaciyemo. Banze nabivugaga ari no kunyumva, ndareba amamagaye. Alo. Aro shushu be. Shushu be wawe ninde? Ubwo ntiwibeshye nimero. None se sheri, si uwo tumaranye imyaka 2 dukundanaga? Njyewe abona wibeshye nimero, shakira ahandi wasanga wayobye. None se sheri, ko wari wambwiye yuko ushaka 500,000 byo gukoresha bizinesi, nkaba nari nayavuye kuyaguza muri sako, iyo bizinesi wayiretse cyangwa yarangiye? Ni wowe sheri, nawe sha ntabwo ujya uva ku izima. Nari nzi ko wabiretse kera, nari nzi ko nta mishyikirano tugifitanye. Oya, ngenda cyakomeje umwanzuro mba nafashe mba nawufashe. Ngaho yazane duhurire kwa Mutangana tunywemo n'akantu, sibyo sheri? Sheri. Karame nzobe iteye amabengeza, ndakumva sheri wanjye. Nibeshe nimero. Oya sheri, oya sheri, ntago wabinkora koko. Aranakubye ubu ngubu araje agenda yihera abakobwa nanjye ansize hano, ariko mana n'amafaranga urayajyanye. Mana we, abahungu bo mw'iyi minsi. Abakobwa b'iyi minsi benshi basigaye barabaye gold digger.